Yesirika tubaye ikaze kandi twifurize kugubwa neza mahoro y'Imana nakomeza kubana namwe mwese mwahisemo kuzajya mwibanira natwe umunsi kuri makuru ndetse n'ibiganiro by'imikino biravugwa hano iwacu mu Rwanda twibanda cyane ndetse tugatinda muri ekipe yambara ubururu n'umweru ni ekipe ya Rayon Sports habaremo byinshi bigiye bitandukanye ariko muri iminsi nta yindi ngingo iriho kugenda ivugwa ni ingingo igendanye n'ubuyobozi muri iyi ekipe Rayon Sports kuko ntabwo bikiri nk'uko wa Jeff Derrick the captain wa Yesu Jeff Derrick yaseze kuyozi bw'iyi ekipe kubera impamvu z'uburwayi zagiye zitangazwa dore ko atari hano mu gihugu cy'u Rwanda ubwo yagiye kwivuriza mu bitaro byo hanze y'u Rwanda ni kenshi cyane uyu mugabo yagiye arwara ndetse kavuga ko atari ubwambere agiye kwivuriza hanze kuko ngo no mu bihe byatambutse yagiye agira ingendo zigiye zitandukanye hanze y'u Rwanda agiye kwivuza nyine tudabona ko mwifuriza kurwara ubukira yamaze gusezera kuri inshuro rero ikigezweho cyangwa se ikituzanye bamwe bagaba bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda bafite n'amafaranga bamwe batangiye kwisabira kuyobora ekipe ya Rayon Sports abo ni bande ndetse harimo n'umwe mu bagabo bashoye mu muziki ndetse bashoramo amafaranga atari makeya ashobora gutunga ekipi imwe y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda ese byashoboka ko bamwe muri abo bagabo bari mu muziki baza gushora imari yabo mu mupira w'u Rwanda by'umwihariko muri Rayon Sports birasaba iki kugira ngo umuntu yemererwe kuba umuyobozi wa Rayon Sports ibyo ndaje mbibaviri muzindi muzingo ndetse nze nkubwire ukuri kose ku makuru yigaruka rya Paul Muvunyi ndetse na Prosper cyangwa se Prosper muri Rayon Sports ndetse nkubwire n'uburyo bivugwamo ko bagomba kugaruka muri ekipe ya Murera izo nizo ngingo tugiye kurebera hamwe zonyine ubundi natwe tukaza kuba tugarukana none mu yandi makuru buze kuba ribana n'ikipe makuru yacu buze kugenda kurikira gusa reka nkubwire ko imbuga nkoranyambaga zamaze kuba ikirombe cy'amafaranga ku batari bakiri hano mu gihugu cy'u Rwanda benshi bamaze kugenda basezera akazi bakoraga katabahembaga umushahara ushobora kuba wagira ibindi bikorwa bawukoresha bitari ukubabeshaho gusa bisanzwe ubwo nivuga imbuga nkoranyambaga uhita wumva urubuga rwa YouTube hamagara iyi nimero ushaka gufungura urubuga rwa YouTube rukura neza mu gihe kingana n'amezi rukaba watangiye kurubyaza umusaruro agufungura YouTube channel iri professional imeze neza cyane hamagara 0972 70 85 8 ni niyo nimero muriho murabonera nyuna kuri za screen zanyu iyi nimero iyo uyihamagaye uyihamagara nyine ufite gahunda ushobora kuba ufite YouTube channel ari kirimo ibibazo wabonye ama strike yanga kuvaho kuba ufite copyright ntibisaba kugira ngo usibe video yawe kugira ngo iyo copyright iveho twebwe tugukuriramo iyo copyright video yawe bidasabye kugira ngo isibe n'ikindi kibazo cyose waba ufite kuri YouTube turahari ndetse no kuzindi mbuga nkoranyambaga zose ushaka kubyaza umusaruro ariko by'umwihariko urubuga rwa YouTube tubafungura ama YouTube channel rwose muri iki gihe turi mu bihe bya promotion so mukomeze muhamagare kuri nimero ku bwinshi muze namwe mwinjire ku isi y'abakura amadolari amafaranga atari makeya ku mbuga nkoranyambaga muri rusange so reka twinjire mu makuru yacu y'imikino tuyahere ku mugabo washoye mu muziki amafaranga atari makeya bamwita Coach Gayel singiye kuvuga ibikorwa byo afite kuko ntabwo yatwishyuye ngo tubimenshoninge ariko muramuzi afite inyubako iri hejuru ya chic ubwo nakoraga igihe nkuru rose z'amasaha agera kuri 13 ku mbuga ze nkoranyambaga amaze gushyiraho aya magambo haba Instagram ndetse no kuzindi mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndetse ni na screenshot yagifatwa ikwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ndaje nkubwira ibyo yanditse ndetse nkubwire nuko abakunzi be babyakire cyangwa se ibitekerezo batanze nze kuba ngusobanura n'icyo bisaba kugira ngo coach Gayel aze muri Rayon Sports cyangwa se undi muntu uwo ari we wese utari ufite aho ahuriye na Rayon Sports kugira ngo ayizemo coach Gayel akimara kumenya uko bigenze muri Rayon Sports yagize ngo utya akuziba muri Winaland ikayikuza ku mbuga nkoranyambaga
aravuga ati ndumva nshaka kuza muri football yo mu Rwanda. Ese barayimpa? Aka kantu yasorejeho ka ese barayimpa? Arangije ataginga igikundiro. Ntabwo yataginze igikundiro, yataginze igikundiro. Numwe mu bagabo b'abanyabwenge cyane. Asa ngo nuwaciye amarenga iyo kuvuga ko agiye kuza muri Rayon Sports. Kandi koko birumvikana yavugaga Rayon Sports kuko yanataginze igikundiro. Aya magambo ndayasubiramo. Yagize ati ndumva nshaka kuza muri football yo mu Rwanda. Ese barayimpa? Ahita taginga ijambo igikundiro. Mukanya ndaje ngusomera ibitekerezo by'abakunzi biyi ekipe ndetse n'abakunzi be, harimo nk'umunyamakuru Rakinzeye Imana wamubwiye ekipe agomba gufata. Reka mbanze ngusobanurire kugira ngo uyobore Rayon Sports icyo biba bisaba. Rayon Sports ntabwo ari ekipe igomba kwisukishirwa n'uwo ari we wese, ntabwo iza ngo iyoborwe n'umuntu uwo ari we wese ubonetse ngo kuko yumvishe ko ashaka kuyobora ngo Rayon Sports ngaraza ngo yamamaze atorwe ayobore Rayon Sports. Ubundi kugira ngo wemererwe kuyobora Rayon Sports, yuko ubusanzwe ufite ahuriye na Rayon Sports, ariko ikigenderwaho cy'ibanze cyangwa se ingingo nyamukuru igenderwaho yuko uba ubarizwa muri fan club, ndetse bikanaba byiza uri n'umuyobozi wayo niho byoroha, ariko ama fan club niyo avamo umuyobozi ugomba kuyobora Rayon Sports. Ubwo mu yandi magambo tubishize muri logique yoroshye cyane, kugira ngo coach Gayeri yemererwe kuyobora Rayon Sports, yuko agomba gutera intambwe ya mbere akajya muri fan club. Ntabwo azaragizwa Rayon Sports nta fan club niyi nimwe abarizwamo ya Rayon Sports. Amatora ndaje mbabwire n'iby'amatora, biravugwa ko amatora yagombaga kuba nyine mu kwezi gutaha. Tura kuzashyirwaho ubuyobozi bw'inzibacyuho. Champion ikarangira. Rero muri ayo mezi azategerezwa kugira ngo habe amatora ya nyayo yimbitse, amatora nyine amatora yaguye. Nimba kocigaye ariko kashaka kuza muri Rayon Sports, yabashaka fan club ajyamo cyangwa se agashingiye. Hari ama fan club akomeye cyane. Kugira ngo azabone uko yiyamamaza aze ayobore iyi Murera ifite ibibazo byinshi, turebe ko itafari yashize mu kubaka umuziki w'u Rwanda yarisha no mu kubaka football yacu y'u Rwanda. Coach Gayeri yavuze atarumva ashaka kuza mu mupira w'u Rwanda, ngese barayimuha ahita taginga igikundiro. Hari amakuru yavuzwe ko witwa Muvunyi Paul Muvunyi ndetse na Prosper ndetse n'abandi banyuze muri ekipe bamwe na bamwe, ariko twabashije kumenya ni Paul Muvunyi ndetse na Prosper Gacinya ngo ntiyabyumvaga neza, ariko nawe ngaruka kugenda byumva bashobora kuza muri Rayon Sports mu buryo butaziguye. Ubwo buryo butaziguye ni ubuhe? Kuba bafata bagashiraho umuyobozi bumvikanye, bakamuha ubushobozi, bakamuha byose nkenerwa akabikora, ariko bafite ijambo rikomeye cyane muri Rayon Sports, batanga mu mategeko ngenderwaho muri Rayon Sports. Rero kugira ngo coach Gayeri ubwo turagenda tubihuza, kugira coach Gayeri aze muri Murera, yuko yatiri ntambwe ya mbere akajya mu fan club, nyuma akongera kicirana n'aba bagabo bakamuharura ayo mayira. Nubwo nta bihanga bibiri bitekwa mu nkono imwe, bose n'abagabo bafite amafaranga, ariko babyumvikanyeho byagenda neza bagashoramo iyo mare. Ndatekereza ko ekipi igiye mu biganza bya coach Gayeri n'umwe mu bagabo bashora bazi kubyaza ikintu bashoyemo amafaranga. Ntekereza ko Rayon Sports wenda bayubaka mu buryo bwa business bitandukanye cyane n'uburyo bwo kwishimisha, kuko Rayon Sports niba ushoyemo amafaranga ushoramo amafaranga utazagaruza, amafaranga utakaza ntihagire icyuma. Rayon Sports ntabwo uzishoramo amafaranga ngo igucururize, no nk'umuyobozi wayo. Niyo mpamvu Yezu Jean Fidele ubwo yatorwaga yavuze ko ataje kuyobora Rayon Sports nyine nk'umushoramari, aje kuyiyobora kugira ngo agire hayikura ndetse n'ahayigeza. Kuri coach Gayeri rero yuko agomba, nimba koko abishaka bya nyabyo, yuko agomba kubanza yaganira nabo ba Prosper nabo ba Muvunyi
bakamuharurira mayira ndetse bagahuza imbaraga. Uribaza ekipi ifitwe na Karomba, uyu coach Gayer, Paul Muvunyi, Prosper ndetse na Gacinya mu gihe yaba yabyemeye neza, yazaba ari ekipi ikomeye. Kuko coach Gayer gufata miliyoni 500 akazishura muri ekipi ni ibintu byoroshye cyane. Ariko miliyoni 500 tuzivuga ku rurimi ni amafaranga menshi. Ariko kumuherwe nk'uyu nguyu umunyamafaranga gufata miliyoni 500 buri seza akavuga ati ngenzi shyizaha, wenda nshobora kuzazigaruza nko mu myaka 5 iri imbere kuri wenda n'ubundi abamenyereye ishoramari ry'igihe kirekire, long term business, business z'igihe kirekire zizana inyungu mu gihe kirekire. So twigiye ku bitekerezo, uwitwa Rakinze Imana yahise afata iya mbere araza aravuga ati fata Rayo, na n'ubundi ni Rayo Karomba yavugaga. Uri na yagize ati DJ Pius yahisaza aravuga ati ayawe arahiye rwose. Hariho nabonye yagize ati you are welcome sir. Undi yagize ati ngaho se, ubwo ahita ashyiraho utubara twa Rayon Sports nyine, umukara n'ubururu n'umweru. Ari nkoze mahajyabu ntangiye kusana ibyo umukara n'umweru. Undi yagize ati waje ukitwarira Rayon koko. Undi yagize ati nge nikundira Undi yagize ati tubabarira ushore muri gikundiro yacu ubundi hashye koko. Undi yagize ati ni karewe muri gikundiro yacu brother. Undi na yagize ati ni Skaitu wa bagahe. Skaitu no yaje aravuga ati coach Gayer dufashe uze muri gikundiro yacu basi waduha ibyishimo, n'ukuri kaze neza wa mfura. Undi na yagize ati uramutse ushoye muri Rayon Sports waba ukoze investments irenze izo wakoze zose. Iyi nzu navuze ko ntari buyivuge. Ati yaba ruhago haba Rayo UGB wayihindurira izina ikitwa Rayon Sports Basketball Club, ubundi arena ikajya yuzura umureyo. Ikindi kandi buri kimwe cyawe cyose cyazamuka ukireba coach Gayer. Ndatigura Rayon Sports coach Gayer. Rayon Sports ntabwo igurwa, Rayon Sports ntabwo yayigura ngo bikunda kuko yayibera umuyobozi. None na yaje yivugira ati ifatire Kiyovu, ngatigurire Kiyovu Sport Club. None na yagize ati ngaho gahunda reka ibe gikundiro coach Gayer mayimo my mentor. Ndagize ati coach Gayer Gasenyi yakurwaza umutwe. Undi yagize ati bakeneye iby'ingenzi bitatu kandi urabyujuje, courage ahead. Undi yagize ati niba tuzatwara champion uze. Undi yagize ati yes you can. Ati nyine nibyo urabishoboye. Icyo babura ni financial na good advice kandi urabifite byose. Ibi ni ibitekerezo, ni ibitekerezo byari birenga hafi 400, ntabwo twabinyuramo byose ngo tubirangize. Ariko urumva ko abenshi bakomozaga kuri Rayon Sports, kandi koko ku ruhande rwa coach Gayer aramutse afashe Rayon Sports ibikorwa bye byayobokwa cyane. Turahera kuri Kigali kuri iyi nzu ye. Sinzi impamvu numva nashaka kuyivuga ariko ikangaruka mu kanwa. So muzi ibikorwa bikorerwamo mu gihe Rayon Sports yatsinze abareyo bajya bahuzura bagakubita kubera ko yabahaye insinzi, ndetse no muri zimwe muri business ze. Iyi kipe ya basketball afite yahita yihindura Rayon Sports Basketball Club cyangwa se akanayireka kuriya. Ariko kubera ko bazi ko hari ikipe ya basket igiye gukina, mu gihe igiye gukina abareyo bajya buzura arena, ibiceri bikaboneka, umufungo ukaboneka. Kuri coach Gayer ndatekereza ko gushora muri Rayon Sports ntabwo yaba agiye guhomba cyane, ahubwo abashobora kunguka bitari none bitari ejo ahubwo mu gihe kizaza. So nibwo bimeze muri Murera coach Gayer aravugwa. Nyemera tudusubiza ngatuze kukandi makuru, yabuze kubagezwa mu kandi kanya kari imbere. Turabashimiye cyane.